Why storytelling? Tell your story to build your business. Tell your story to heal yourself. So we tell story, all the stories we tell every day. Some of our stories empower us, or our stories discourage us. It depends on which story you tell. We tell one story of Gaharabano of Gilmuruza, Uzimabga, Zivakubitahasi, Zivababaza, Zivateragahinda, Zivapuramichizere. Hari n'abandi bantu bavuga inkuru z'ubuzima bwabo zikabafasha gukomeza urugendo, bakavuga bati nk'uko ibi ngibi twabiciyemo, n'ibi na byo dushobora kubinyuramo. Iyo rero bibaye byiza, ufite ukwemera, wemera Imana, wizera Imana, twemera ko ibintu byose, nk'uko Paul Mutagatifu yabitubwiye mu ijambo ry'Imana, ngo byose bifatanyiriza hamwe kutuzanira ibyiza. Uyu munsi rero tugiye kuganira mu kiganiro cyacu hano dufite, turamwita umutumirwa nubwo ari umusangwa, Dariani. Hanyuma dufite na Frodo Waridi. Tugiye kuganira ku byerekeranye n'impamvu ki tuvuga inkuru. Why do we tell our story? Ngewe ku buhanga bw'ibyuma. Dr. Claudine. Professor Claudine. Umwanditsi w'igitabo cyitwa The Power of Social Media. Five ways you can use to stand out from the crowd and succeed by using the power of social media to position yourself. Social media is a powerful platform we all have in our disposal. It's up to you which story you tell. There is a story you tell to stand out from the crowd. There is another story you tell just to waste your time. It depends on you. So dufite abatumirwa hano, reka tubabaze. Dariane, why do you have to tell your story? Ese ni ngombwa ko tuvuga inkuru zacu? Ese kuvuga inkuru zacu ni ngombwa koko? Kuki tuvuga inkuru zacu z'ubuzima bwacu? Cyane njyewe mbona impamvu ari nyinshi cyane zigomba gutuma umuntu avuga yaba inkuru ye cyangwa n'iyo ndi yumvishe, ariko uyu munsi ubwo tujya kuvuga ku nkuru yawe ku giti cyawe. Rero njye impamvu ya mbere numva kuba umuntu yavuga inkuru bifasha abantu benshi kandi bigera kure, kuko iyo ubwiye umuntu inkuru ashobora kuba yari muri kondisiyo nk'iyawe cyangwa ari ibyo ari bihari gucamo bisa nk'ibyo wowe uri gucamo ako kanya. Rero bigatuma yumva uburyo wabirenze, yumva uburyo aho wowe ugeze na situasiyo mbere wari urimo, bikamufasha kumva yuko nawe yakwegera kubw'ibyo wavuze gusa, akakubaza ati wakoresheje ubuhe buryo, mbese iyi ntambwe iteye gute, nakora iki kugira ngo mbigereho. Bigatuma ya nkuru uvuze wenda n'igihe uyivuga ushaka kuruhuka umutima, ariko igafasha umuntu kandi mo imbere muri we. Akaba hari n'undi uburyo bwa kabiri ushobora kuvuga inkuru ku giti cyawe, ukavuga ati kuri social media, for example, Facebook platform, ukavugaho inkuru yawe bisanzwe, umuntu akayireba akavuga ati iyi situation ndumva ari nziza, ndumva ishamaje, mbese ndumva biranguruye, kambyumve, kamubaze uko byagenze. Yamara kubimenya akavuga ati nanjye situation nyigezemo ni uko byagenda, ndetse hari n'undi muntu nzi uri kubicamo gutyo, reka nawe ngende mugire inama natanabyumva mukurangire kuko we wabirenze. Bivuze ngo kuko wavuze inkuru gusa bifashije ukumvishe, utakumvishije baramukurangiye kubera ko wavuze inkuru yawe gusa ariko igeze ahantu kure cyane kubera ko watinyutse ukayivuga. Rero ngende ndumva impamvu ari nyinshi zo kuvuga inkuru yawe kuko bifasha benshi kandi nawe bitagusize, kuko kuri social media aba ari ngombwa kwimenyekanisha no kuvuga inkuru yawe. Murakoze. Murakoze cyane Dariana, ati ni ngombwa kwimenyekanisha uvuga inkuru yawe cyane cyane kuri izi mbuga nkoranyambaga twese dufiteho ubushobozi, twese tubasha kugeraho. Ni wowe ugomba kuvuga inkuru yawe kugira ngo umenyekane, uvuga inkuru yawe kugira ngo uruhuke, uvuga inkuru yawe kandi kugira ngo wimenyekanishe ndetse n'abantu bakumva bakumenye, hanyuma banakumenyekanishe n'abandi. Icyo kintu uvuze ni cyiza cyane, kirakomeye kubera yuko iki gitabo The Power of Social Media, imwe mu mpamvu yatumye nyandika yari ukugira ngo nyine nsangize abandi uburyo bashobora kubyaza imbuga nkoranyambaga umusaruro. Ariko
ibyanyinspiye cyangwa se inkuru zitandukanye zatumye nkunda kucyandika ni inkuru y'umukobwa witwa Revoquette, umwana w'imfubyi baciye akaboko muri Jenoside, waje mu mahugurwa yacu twakoze 2013 mu Rwanda yo gufasha abacitse ku icumu guhangana n'ihahamuka, kubigisha uburyo bahangana n'ihahamuka. Inkuru ye, ubuhamya bwe, ukuntu abahanga twari twajyanye mu Rwanda bamwigishije ukuntu yabonye ko nawe ashobora gukora siporo agatangira gukina n'abandi, nubwo mu ishuri bamubuzaga gukora siporo bakamwicaza ngo yicare hasi kubera ko nta maboko abiri afite, ukuboko kumwe kwari plastic ntabwo kwari ukwe, kwari insimburangingo niko babyita mu Rwanda. So icyo gihe rero yamaze imyaka irenga 20 yumva ko atazigera akora siporo mu buzima bwe. Njye nkunda siporo, nkunda gukina basket. Ntabwo nshobora kwibaza mwarimu ambwiye ngo icara hasi n'ukore siporo. Menya umutima wari guhagarara niga muri secondaire. Sinzi. Banyitaga Jojo Jordan. Nari umukobwa ukina mu bahungu gusa. Mu ikipe y'igihugu. Sorry, mu ikipe y'ishuri. Nari umukobwa umwe ukina mu bahungu gusa. Niyo mpamvu bakunda kumwita Jojo Jordan. Sinzabyibagirwa Prefet des Etides. Ubwo nari nzi ko Prefet des Etides abizi ko nitwa Jordan. Rimwe nari ndi gukina barampasa, ako n'agaciyemo, barampasa umupira bampashije ngiye kuwufata numva abanyeshuri nyine baba bari kukogeza Jojo Jordan Jordan, ngiye kumva numva Prefet des Etides ngo ndahindukira ndavuga Prefet des Etides, uziko abaprefe de discipline, Prefet des Etides n'abaprefe dutinya mu ishuri cyane cyane iyo muri secondaire. Ndavuga Prefet des Etides nawe azi. Nari nzi ko ako kazina ari akazina k'abanyeshuri tuziranyeho gusa dukina na basket, ariko ntabwo nari nzi ko ikigo cyose kibizi. Urumva kugira ngo Prefet des Etides abivuga, ariko kane ishema, urumva barampashije abanyeshuri ngo Jojo Jordan igenda tsinda, no Prefet ngo arasakuza n'ibikeni Prefet des Etides azi ko nitwa Jordan. Numva ndiyemeye ukuntu mu kibuga ndakomeza ndakina, twaratsinze iryo shuri twararitsinze. So kuvuga inkuru yawe uyu Revoquette ntabwo yari inshuti yanjye nk'uko Dariane ubivuze. Iyo tuvuze inkuru zacu hari abazitwara bakazijyana ku bandi zikagirira akamaro abandi bantu, inkuru irasakazwa. Uyu Revoquette ntabwo yari inshuti yanjye kuri Facebook ubwo namamazaga amahugurwa turi gupanga mu Rwanda yo gufasha abacitse aba imfubyi zacitse ku icumu ya Jenoside yakorewe Abatutsi muri 1994. Ntabwo yari inshuti yanjye. Inshuti yanjye kuri Facebook yaranyandikiye irambwira ngo ese ko ari umwana w'umucika ku icumu nawe ukunda kugira ibintu by'agahinda wamufasha akazaza muri ayo mahugurwa yawe, ko nabonye kuri Facebook uri gutegura amahugurwa. Ndavuga nta kibazo, nuko Revoquette twamenyanye. So uku kuntu bivuze rero ni byiza cyane, nibyo inkuru zacu zifasha abantu bazumvishije, zifasha n'abazibwiwe n'abazumvishije. Urakoze cyane. Reka tujye Frodoard Dinguino. Kubera iki tuvuga inkuru zacu? Inkuru zacu Frodoard ni enjeniyeri, naze atubwire uburyo tuvuga inkuru zacu. Ese ni ngombwa kuvuga inkuru yawe y'ubuzima bwawe? Kubera iki umuntu agomba kuvuga inkuru y'ubuzima bwe? Kubera iki? Yes, Urakoze murakoze cyane. cyane. Murakoze namwe. Muragira muti ese ni ngombwa, ese kubera iki tugomba kuvuga inkuru z'ubuzima bwacu, cyangwa se ni ngombwa ko tuvuga inkuru z'ubuzima bwacu? Yego, ni ngombwa, kubera ko kuvuga inkuru y'ubuzima bwawe bigira umumaro kuri wowe uri kuyivuga, ndetse bikanagira umumaro kuri wowe cyangwa se kuri abayibwirwa, ku bari kumva ya nkuru. Byagira umumaro gute rero? Ushaka kuvuga inkuru yanjye y'ubuzima bwanjye, cyangwa se ushaka kuvuga inkuru yawe y'ubuzima bwawe, ikagira isanamitima bitanga ku bantu. Nuko ni urugero, ushobora kuba naragize ibintu by'ibikomere guhungabana, nkabisohokamo, hanyuma undi muntu uri kureba ya nkuru abifite muri uwo mwanya ndi kuyivuga. Icyo gihe, kubera ko navuze inkuru nkavuga uburyo nasohotse muri bya bikomere, uwo muntu arahita yigiraho uburyo agomba gusohoka muri bya bikomere arimo, agendeye ku nkuru navuze muri bwa buhamya ndi gutanga. Urumva ko icyo gihe mwigishije ukuntu agomba kuba yasohoka muri bya bikomere afite ako kanya kubera inkuru yanjye mvuze. Icya kabiri, bishobora kwigi kuvuga inkuru bitanga inyigisho. Gerageza gusa nk'icya mbere, nimvuga inkuru
ishobora kuzahabwa, kuvuga inkuru ishobora kuzavamo isomo ryigisha abantu babaho, bariho cyangwa se bazaza cyangwa se bazabaho, igihe bagomba kuzitwa, uburyo bagomba kuzitwara igihe bahuye n'ibibazo runaka bimeze nk'ibya wa muntu wavuze ya nkuru. Dore nk'urugero, dufatiye nko mu mashuri, turabona ko twiga ibitabo bitandukanye, tukajya twigamo abantu n'ibyo bagiye bakora babikoze kera. Ushobora kuvuga inkuru kano kanya rero ikandikwa, hanyuma abantu bazavuka kera bakaziga uburyo bagomba kujya bitwara muri ya situasiyo bagezemo, wenda y'ibihe bitandukanye biturutse kuri ya nkuru yanjye navuze. Yes, ikindi kuvuga inkuru bishobora kurema imibereho y'umuntu, byarema imibereho y'umuntu gute? Nshobora kwicara nkareba nkavuga inkuru yanjye abantu bakayikunda, bamara kubikunda bakansaba ko nanjye ndabyigisha abantu mu bantu batandukanye, hanyuma yanyigisha ndi gutanga nshingiye ku nkuru ikandemera amafaranga, ayo mafaranga agiye gutuma mbaho bitewe n'uko navuze ya nkuru yanjye. Ikindi kuvuga inkuru bikora bituma, iyo ndi kuvuga inkuru bishobora gutuma bikora ku marangamutima y'abantu runaka, kandi burya amarangamutima y'umuntu runaka niyo aganisha mu gufasha. Nshaka kuvuga inkuru mfite abana wenda babayeho nabi, imiryango itishoboye, nkavuga inkuru y'ubuzima bwanjye, nkavuga inkuru y'uko abana babayeho twabafasha gutyo, noneho nshingiye kuri ubwo buzima bwanjye ndi kuvuga n'inkuru y'abo bana bakeneye gufashwa, bikagenda bigakora ku marangamutima y'abantu runaka, byabakoraho bakagira amarangamutima kumva ko bashobora kuba babafasha bashingiye kuri ya nkuru. Urumva nyine kuba mvuze inkuru bitumye ba bana babona ubufasha buturutse kuri ya nkuru yanjye. Ikindi kuvuga inkuru bishobora kuba byatuma wimenyekanisha. Wimenyekanisha, urugero ushobora kuba utazwi ugakoresha imbuga nkoranyambaga, telefone, radio wayijyaho se, cyangwa se WhatsApp, video, cyangwa se ukajya kuri Zoom, cyangwa se ukajya kuri video ya Facebook ukavuga inkuru yawe, abantu bakakumenya mu gihe gitoya, batangira kumenya bakagutumira kugira ngo ujye ubabwira ibintu, story yawe igafasha abantu muri rusange, ndetse bigatuma nawe ubwawe wifasha ugatera imbere, ugateza imbere umuryango wawe, ugateza imbere umuryango mugari muri rusange, ndetse ugateza imbere igihugu muri rusange, bivuze biturutse kuri ya nkuru wavuze y'ubuzima bwawe. Murakoze. Murakoze cyane Frodoard, ibyo uvuze ni ukuri, kubera ko hano muri Amerika natangiye kujya gutumirwa hirya no hino bakansaba kuvuga inkuru yanjye. Ndabyibuka rwose, urabivuze mpita nibuka rwose, kandi baranyishyuraga. Frodoard mu Rwanda iyi business style nayo tugira. Ubwa mbere barantumiye, ariko ubwo byaturutse yuko nanjye navugaga inkuru yanjye. Nagendaga mbwira abantu ukuntu Imana yanyijije Jenoside, ukuntu nakize, ukuntu Imana yandokoye, ukuntu nashinze umuryango witwa Kuki Ndiho gufasha imfubyi, ukuntu ndi gukusanya amafaranga yo gufasha imfubyi, ukuntu ndi gushaka inkweto zo kohereza abana, nk'uko nyine mbivuga muri iki gitabo The Power of Social Media, ukuntu ndi gushaka abavolontari, noneho bakantumira. Iyo nkuru yawe uzaze utubwire inkuru yawe y'ubuzima bwawe n'imfubyi. Ntiwaheranwa n'agahinda, hanyuma nawe uri gufasha izindi mfubyi? Hari abantu batabyumva ukuntu ushobora gufasha abantu bari mu kibazo nk'icyo nawe urimo. Hari abantu bibeshya ko kugira ngo ufashe ugomba kuba uri umukire wa mirenge ku ntenyo, nk'uko mu Kinyarwanda tukunda kubivuga, abakurambere babidusigiye, ukaba uri umuherwe kugira ngo ubone amafaranga yo gufasha abandi. Noneho ari icyo kintu iyo abantu nuko bacyumva. Noneho iyo ubabwiye uti nanjye ndi gufasha, hari umwana mu Rwanda, hari umusore mu Rwanda, Imana imuhe umugisha, ndamushuje, yakoze organization yitwa ngo Nufasha, yafashwa. Ndayikunda cyane, iryo zina ndarikunda, nubwo iryacu ndikunda kurushaho ryitwa Kuki Ndiho, ariko Nufasha, yafashwa. Hari abantu rero bumva ko kugira ngo ufashe ugomba kuba uri umuntu w'umuherwe, ufite amafaranga menshi kugira ngo ufashe abantu, ariko bakibagirwa ko ushobora no gusmayiringa, smile, usekera umuntu, ubwira umuntu ngo waramutse, ubwira umuntu ngo wiriwe, ni ibintu bikomeye. Uzi ko hari abantu babyuka umunsi ukira undi ukaza, nta muntu wari wamubwira ngo urakomeye, wiriwe, umeze neza, nta muntu wari wamubaza ngo amakuru yawe. Mwebwe kuko muri urubyiruko iyo situasiyo ntimurayigeraho, ariko abantu bakuru nk'abantu b'abakecuru n'abasaza hari igihe babaho mu bwigunge, cyangwa se hari n'igihe n'abantu b'abajene umuntu abaho nta bantu bamusuhuza, bamuvugisha. So, icyo gihe rero iyo uhuye n'umuntu ukamusuhuza, ukamuvugisha,
ukamukomeza ni byiza cyangwa se ukamutega n'amatwi umufashije ntabwo ari amafaranga gusa dukoresha mu rwego rwo gufasha so kuvuga inkuru yanjye rero byatumye ntumirwa mu mashuri nkagenda mu mama eglise nkavuga kanyishyura ukampa amafaranga nibuka ubwa mbere bambwiye ngo tukwishyura angahe naravuze murishyura se ntabyo nari nzi urabona ntungore niturikiye iwacu muri sainte famille aho dukora ibintu imirimo yo kwitanga nikuriye ndi umusaveri kora ibikorwa by'urukundo ntabwo nari nzi ko ushobora kugenda ukavuga ubuhamya bwawe bakakwishyura iki kintu uvuze ni ikintu gikomeye kandi ikintu cyiza ni business ni ukuvuga ngo utavuga ubuhamya bwawe wicariye ku kigega cy'amafaranga gipfundikiye wanze gufungura kuvuga ubuhamya bwacu bidufasha kumenyekana dufasha kumenyana n'abantu baba baraciye muri ibyo bintu wenda batinye kubivuga bigatuma tubatinyura kubivuga cyangwa se hari n'igihe umuntu ashobora kugutumira uze uvuge ubuhamya bw'ibintu yaciyemo kuko atinya kuvuga ibintu yaciyemo bitewe wenda n'ibyubahiro afite mu byubahiro bye aranga se ko abantu bamenya ko ubuzima runaka yabunyuzemo noneho wowe kakwishyura ukaza kubivuga kuko mu kubivuga uri kumufasha kuruhuka ku gahinda yaciyemo witinya kuvuga ubuhamya bwawe vuga ubuhamya bwawe kuko hari umuntu wabunyuzemo aratsinda wenda agera ku rwego rwo hejuru ariko arifuza umuntu wavuga ubwo buhamya kugira ngo abashe kwigisha abandi ibibazo yaciyemo so kuvuga ubuhamya bwawe ni ikintu gikomeye kandi urakoze kubitubwira ni byiza cyane kubisangiza n'abandi marigere y'agahinda waba uri gucamo hano hari umuhanga witwa Les Brown umukire nawe akijijwe no kuvuga inkuru ze uzarebe Frodo ari kubivuga wanyibukije uzarebe abakinnyi b'amafilimi si inkuru se bavuga ni inkuru filime ze si inkuru ibitabo dusoma si inkuru se si twishyura se iki gitabo cyacu The Power of Social Media si inkuru zirimo se abantu bakiguze kigurwa amadolari 50 mu manyarwanda birenga 50 ni inkuru baba baguze yesu dusobanura n'uburyo wakoresha imbuga nkoranyambaga witeza imbere ariko dukoresha inkuru kugira ngo tubivuge kuko iyo ukoresheje inkuru bituma ibintu bisobanuka neza kuko ubwonko bwacu ngo ukuntu bukoze ku bahanga bazi iby'ubwonko ngo ubwonko bwacu bufata cyane iyo bari kutwigisha inkuru kurusha kutwigisha facts hari umuhanga rero Les Brown niwe wavuze ngo ubuzima bwawe ni gift Imana yaguhaye ni impano y'Imana noneho uburyo ukoresha ubuzima bwawe uburyo uvuga inkuru z'ibyakubayeho ni impano wowe uba uri guha Imana iyo rero uciye mu bibazo uciye mu gahinda ukanga kukavuga nkuko Dariyani yabitubwiye ati agahinda kawe gashobora gufasha abandi nawe ubisubiyemo Frodo wayidi agahinda kawe gashobora gufasha abandi iyo uciye mu gahinda ukabibika ukanga kubivuga ntabwo uri gufasha umuntu uzanyura muri ka gahinda wanyuzemo kuko iyo umufashije hari ibintu bibiri nkuko dukunda kubiganiraho kenshi iyo uvuze inkuru yawe ituma umuntu wari kuza umuntu yumvishije amenya ko ibyo bintu bibaho ako kababaro kabaho noneho yagira muri ako kababaro akamenya uburyo abyitwaramo akumva ko atari we wa mbere bibayeho kuko ikintu gikunda gukubita hasi abantu ni ukwisanga mu bibazo uhita wumva ngo isi irakugwiriye n'igihe bibayeho byenyine karabaye ndapfuye ndashize noneho satani agahita azana ya madayimoni ye n'aya myuka ye mibi ikakumvisha uburyo ubuzima bukurangiranye niho hava kwiyahura niho hava kumva ko abantu bavuga ngo nta mana ibaho niho hava gutuka imana niho hava kwitotomba iyo wasomye nk'igitabo cy'inkuru y'umuntu warumvishe waragiye nko kuri YouTube nakunze ukuntu Seri Makera atubwira ko nawe afite YouTube channel yigishiriza abantu that's beautiful peace champion wacu so iyo inkuru wayisomye ahantu cyangwa wayibonye muri filime cyangwa wayumvishe ko umuntu yaciye muri ibi bibazo akabivamo nawe bya bibazo iyo ubigezemo ubivamo ibibazo twese tubinyuramo ni abanyamahanga ni bakunda kuvuga ngo it's a matter of time hari urwego kugira ngo urwego runaka rugereho hari ibibazo ugomba gucamo iyo bigiye mu kwemera Imana mu kwizera no kwemera Imana abarokore bakunda kubivuga neza hari ikigeragezo ugomba kurwara nacyo kugira ngo wurire umusozi so ubwo rwego rero ugomba izo mbaraga z'imyuka mibi ugomba gushwanyaguza kuko winjiye mu yindi teritori itari iyawe mu gitabo cy'imana muri bibiliya mu gitabo cya Joshua imana yaramubwiye ngo aho uzakandagiza ibirenge hose hazaba hawe
so ubutaka ukandagije ibirenge ni ubwawe ubwo butaka rero bwari ubwe abandi ubukandagije ibirenge bise ubwawe hari amadayimoni yakontororaga ubwo butaka ejo urumva ayo madayimoni ari buhite yiryamira avuga ngo yongo yaje ngo reka tugende arashaka uburyo arwana iyo turi mu bukene hari imyuka hari imbaraga ibidutsikamiye mu bukene iyo dushaka kubuvamo tugomba kurwana n'izo ngufu swate turwana na za karande turwana n'ibyo mu miryango turwana n'imyumvire yacu turwana n'iby'abaturanyi turwana n'iby'igihugu turwana n'iby'isi hari intambara nyinshi turwana nazo kugira ngo tuzamuke ibyo rero iyo utabizi ko bihari ugakubitana nabyo bishobora kukuzengereza rwose ukaba kajoriti ariko iyo ubizi ko bihari warabisomye warabyumvise mu nkuru y'abantu mu nkuru z'abantu batandukanye iyo nawe ubigezemo uravuga uti ibi ndabizi it's a matter of time abakongo rero bavuga ngo karaminga ite ni mu gihe gito bikaba birashize bikaba birarangiye nkakomeje ko hari uwavuze ko byamubayeho iyo nkuru warayumvishe kuvuga inkuru zacu ni ibintu byiza cyane iyo dushiritse ubute tukava mu bwoba tukava mu kuvuga ngo baravuga ngo iki kuko mu bintu bituma abantu batavuga inkuru zabo ni baravuga ngo iki se mama yanjye we iyo utangiye kureba ibintu abantu bavuga baravuga ngo iki ntabwo inkuru uba ukiyivuze cyangwa niyo uyivuze uyivuga uyivunguraho uyinusuraho ukuraho iby'ingenzi byagomba gufasha abantu ariko rero muri uku kuvuga inkuru zacu ni byiza natwe ko twiyitaho tukavuga inkuru zitadukomeretsa tukabanza tukagenda dukira kuvuga inkuru bituma dukira noneho muri uko gukira komora ibyo bikomere bidufasha gufasha n'abandi cyane cyane muri iki gihe cya social media the power of social media turavuga ku gitabo the power of social media iyo ugiye kuvuga inkuru kuri social media ni byiza simbatera ubwoba vuga inkuru yawe ariko banza uvuge uti inkuru yanjye ngiye kuvuga umuntu nayuririraho ashaka kunsekura nditwara gute kuko umuntu ashobora gukoresha inkuru yawe ashaka kugukubita hasi ariko rero ibyiza furadoradi niwe watubwiye uti inkuru yawe ivamo amafaranga ibyiza iyo ubizi ko inkuru yawe ivamo byose biterwa n'ikintu ufite mu mutwe wawe what is your goal what is your dream what is your plan what is your agenda urashaka kugera ku kintu inkuru yawe urayivuga ugamije iki kandi niba inkuru yanjye nkivuga ngamije kwiteza imbere yes umuntu wese uri gukoresha inkuru yanjye yamvuga nabi yanuka ndabifata ahubwo nabyo mbibyaza umusaruro arabampaye uburyo bwo kudevelopa ibyo anutse ibyo avuze nabyo mbikoremo indi nkuru mu gihe tutazi runaka igitabo kibe kiruzuye uba wanditse igitabo cyangwa se ukoze movie filime documentaire vuza inkuru yawe noneho batangiye kugutumira kuza kuganira gutanga ibiganiro bakakwishyura nk'uko ubivuzeho gatoya bakakwishyura tubwire inkuru yawe waciye muri ibi wabigenje ute byakugendekeye gute imbaraga wazikuye he ni byo bintu bakundaga kumpamagarira kuvuga hano muri Amerika bati ni gute wowe uri imfubyi ufasha n'izindi mfubyi ntabwo iyo fenomene bayumva imfubyi ifasha izindi mfubyi gute nkajya kubasobanurira ni naho havuye iriya kote nkunda kuvuga bishe ababyeyi banjye ntabwo bishe ubwonko bwanjye ntabwo bishe umutima wanjye ntabwo bishe imyumvire n'imitekerereze yanjye kuko abantu bakunda kumbaza none se uri imfubyi n'ababyeyi ugira ukora poroje yo gufasha imfubyi gute se kuko muri bo baba bumva imfubyi nyine igomba guhora mu marira iri kwitotomba ugenda utuka abantu mu nzira urwana n'abantu na buri wese uhuye ibaze yewe tekere nk'imajine hano muri Amerika muri New York ndi kurwana n'abantu bat si n'u Rwanda aho ruri tukiri ibyo naciyemo mu Rwanda ni ikibazo gikomeye uzi uko nyigera hano reka mbabwire akantu muraseka mwikubita hasi hano hari abantu baba baragiye barwana bagatemana bagakurugirana ibyuma umuntu ugasanga baramutemaguye mu maso cyangwa iki cyangwa se baramurashe haje urugumu uzi ko byantwaye igihe kugira ngo njye niyibutsa mu bwonko ko atari mu Rwanda nahuraga n'umuntu ufite urugumu agahita yo baramutemye dishi yo yararokotse
No, ndi muri Amerika. Ntabwo ari umunyarwanda. Byantwaye, urumva turoma ni ikintu gikomeye. Byantwaye igihe kugira ngo njye nibutse ubwonko bwanjye. Oya, ntabwo ndi mu Rwanda, ndi muri Amerika. Aba ni Abanyamerika, ntabwo bagiye muri Jenoside. No, no, ntabwo barakoze Jenoside. Ariko iyo nabarebaga neza, yo baramutemye disi, uriya nawe disi yararokotse Jenoside. Ni kubera subconsciousness ibintu bitubayeho, bidutunguye, bihita bijya mu myumvire yacu, muri subconsciousness zacu. So byantwaye igihe kugira ngo njye nibutse ubwonko bwanjye ko ndi muri Amerika, abantu ndi guhura nabo yese bafite inguma, ariko ntabwo ari inguma za Jenoside. Bafite inguma z'ibindi, wenda baramurashe, baramutemye, bararwanye, bacana ibisebe, ariko ntabwo ari Jenoside. Urumva byari byaramaritse, ni toroma, byari byaramaritse, ariko byamfashe igihe kugira ngo njye mbivana mu bwonko, nimbitekereza ubwonko nibubijyamo. Ko niyo data, niyo information zari ziri mu bwonko bwanjye, nizo zari zihari. Umuntu batemaguye afite ingoma gutya, nabona abantu bafite ingoma ngahita ubwonko nibo bisobanure ngo bubivangure, bavuga oya, aba nagombye kujya guhora nibutsa. So inkuru zacu zifasha abantu, urakoze cyane. Hari n'inkuru ya Rodrigo nde tuzayivugaho ubutaha, tugarutse gukomeza ikiganiro cyacu cy'inkuru Why Butera Wa Story. Why storytelling is important? Tell our story to stand out from the crowd. Inkuru ziri mu gitabo The Power of Social Media, inkuru za Rodrigue, inkuru za Cindy, byose tuzabigarukaho. So dusoza rero ikiganiro cyacu. Reka duhamagare na Frodoard, hari icyo washaka kongeraho? Reka duhamagare na Dariane, twese tube hano. Frodoard, niba hari icyo washaka kongeraho, akanya ni akawe, ubundi dusoze ikiganiro cyacu. Yego, urakoze. Icyo ushatse, icyo usorejeho ni ikintu gikomeye. Donc niba uri no kuvuga inkuru uri kuyibwira abantu, birakwiye ko umanza nawe wamenya ugasobanukirwa, kuko niba iyo nkuru uri kuvuga wowe ubwawe itari buze kugusubiza inyuma, warayivuyemo, warakomeye, warafashe umwanya wo kwisohokamo ukaba ukomeye, ndetse ukaniga guhangana n'ibitero abantu bashaka kuba bakugabaho uri kuvuga iyo nkuru, baguca intege cyangwa se bagushyira hasi. Abantu benshi dukunda dutinya kuvuga inkuru zacu ngo baragira ngo iki, ese wanyumva, ibi bintu bizarebwa n'umwana wanjye cyangwa se imiryango yanjye, bazagira ngo iki. Ariko birakwiye ko turenga iyo mitekerereze, kubera ko ibyo umuntu atekereza kuvuga ngo baragira ngo iki, n'umusaruro uva mu nkuru uri kuvuga, umumaro igira, urebye ni wo munini cyane kuruta abavuga ngo uragira ngo iki. Murakoze. Urakoze cyane, ibyo ni ukuri. Umusaruro bigira niwe mwinshi, birakuvura muri wowe, bikuvura ibyo bikomere, noneho kandi byinjiza n'akayabo n'amafaranga. Amafaranga tukayibagirwa, byinjiza amafaranga. Si umwana avutse akavuga mama ibi ni ibiki, biterwa n'uburyo usobanuye umwana. Umwana nawe ushobora kumusobanurira ukabimwigisha, ahubwo akanabikunda kurushaho, akanagukunda, akabona ko mama yababaye cyangwa papa yababaye, noneho ntanakubabaze. Hari abana birinda gutera agahinda ababyeyi babo kubera ubuzima ababyeyi babo baciyemo. Urakoze cyane. So Dariane, wewe wavuga wiki, wabivuga wiki? Yego, murakoze. Njye ikintu navugaho ni icyo maje kutwigisha. Ese inkuru yawe uyivuga iyihe ntego? Mbese uri gushaka kuvuga inkuru kuko ufitiye ntego ari igihe? Nawe Dr. Claudine, wenda unaturusha experience nk'umuryango, kuki ndiho? Hari abantu benshi warahuye nabo, ese wenda umuntu afite ibikomere byinshi akaza kukubwira inkuru kugira wenda araremerewe cyangwa ararushye, wenda n'ibindi bibazo. Hari n'undi uza kuvuga ati inkuru ngiye kuyivuga, uriya muntu nayibona azamfasha, azamfasha, cyangwa si n'uriya wenyine, hari n'abandi bashobora kubibona akamfasha. N'undi uvuga ati inkuru ngiye kuyivuga biziranzanye amafaranga, bivuze ngo ikintu icyo ari cyo cyose, urumva hari impamvu bihugu nyinshi ugomba gutuma uvuga inkuru yawe nk'uko imaze kuzivuga. Rero ndumva icyo ari cyo cyose nta kintu cyakwiye kukubuza kuvuga inkuru yawe. Ese ikibazo ahubwo wavuga ati wanyibwira icyo ari bumbwire cyangwa response yose ari bugire, nawe ngomba kuba nyiteguye, kuko ishobora kuba mbi, ishobora kuba nziza, ariko wowe icyatumye ushaka kuyivuga kiba kigomba kuganza kurusha response ubonye nyuma yo kuvuga iyo nkuru. Rero nicyo navugaho, wenda
nka doctor yatubwira no ku buryo cyari abantu baba bafite uburyo barushyemo akavuga ati njye ni gute nagize umuntu kumubwira inkuru wese bizamfasha iki nimbivuga se bizagenda gute nitege iki ko ndushye ibintu nk'ibyo wenda na byabitubwiraho murakoze. Okay, that's good. I like that. The commandant for the canoe. Commandant for the canoe got foot. Ari goza ko mudaseka. Kera twifotoza. Kera twifotoza bajyaga batubwira ngo mube serious. Kera turi abana. Kagenda ko ndagaseka bagomba kunyibutsa kudaseka. Uzareba n'amafoto na mfite mfite ibihanga ko amenyo yanjye y'imbere yatinze kumera. Sagaga n'ibihanga batubwira. Funga! So, hano rero iyo babonye amafoto yanjye ndi mu bwana barambaza. Unose ko mwahoraga murakaye. Ano ntabwo twahoraga turakaye. Baratubwiraga ngo mugiye kwifotoza. Mufunge. Ubu rero byarahindutse. Iyo tugiye kwifotoza barakubwira ngo seka. Rero ni museke dufotore. Kandi iyo mfotore ubundi dukomeze nsubize icyo kibazo. Isi n'ibyaye ni byiza ni hatari. So, mbere ya kudaseka. Kodwari zamuka zamuka kuri kamera tukurebe neza uri kuzaho umutwe wawe umanuye zamuka hejuru good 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 harabura gato Frodo wawe ugera uzamuka sorry kandi biri muri video birajya kuri YouTube ntago nzi ku editing birajya zamuka zamuka neza hejuru harimo umwanya sorry nari kubiri nari kuri hotinga rwose nkabanza nkamubwira neza ko iposition ni pasifika twabwira Clarisse zamuka hejuru harimo umwanya umeze gutya bona se nkumanura fone ho gato okay fone idahita iva muri position mwihorere mwihorere reka dufotore seka duseke Foto insinzirira ikibazo gikomeye okay good ubu tukohereza tugashyire kuri Facebook so hanyuma rero uti ikibazo ngo ni gutya refreshing my mind ikibazo ubajije hari abantu baba bavuga ati wenda inkuru yanjye irandemereye ndumva ari umuntu wenda nshaka kubwira nkaruhuka ariko ugasanga ntabwo yizeye abantu cyangwa ntabwo yizeye public agiye kubwira cyangwa undi muntu ku giti cye agiye kubibwira bigatuma yiherana akumva nta muntu yabibwira agakomeza akabyita kuri fana mbese akaguma bimuremereye akumva bimubangamiye ese hari inama wenda wamugenaho akamubwira ati wenda hari icyo wamufasha hari icyo wamubwira wenda agomba kwisanzuramo ese niyo nama wamugira umuntu umeze gutyo urakoze ako kajambo ko kuri pfana we nari narakibagiwe nibyo ariko abantu baravuga ngo njye singe ndi pfana ubwo wowe ndumva ari kontrere akakubwira ati ntabwo ndi pfana urakavuze ndakibutsa ko nakuze numva abantu bakavuga so uti inkuru yawe iyo wumva ushobora kuvuga inkuru yawe ikagutera ibibazo donc igatuma abantu bakwanjama igatera ibibazo aho kugira ngo ibikemure cyangwa se kuba utizeye abantu ugiye kubwira inkuru yawe wowe nduvuga uti bashobora kunkomeretsa cyangwa se bishobora kuvamo ibindi bibazo ugasanga nakoresheje inkuru yanjye kumemukira cyangwa se ugasanga cyangwa se ukaba utanabizeye kuko iyo uri umuntu wahuye n'ibikomere byinshi waciye mu gahinda akenshi ikibazo ukunda guhura nacyo twese twabinyuzemo nange nabiciyemo ni ukutizera abantu yes ufite ibikomere ni nabyo batwigisha muri international trauma studies iyo ufite ibikomere byinshi cyane cyane iyo abantu baguye mu kihe ugira ikibazo cyo kwizera abantu utinya buri muntu wese abantu bose urabatinya noneho kuvuga inkuru yawe ubu uratinya ubuvuga uti umuntu ashobora kumimukira ashobora kuyumva nabi ashobora kumvira nabi baho ushobora kuvuga ibintu abantu bakumva ibyo utavuze cyane cyane abanyarwanda ibyo turabizi
abantu barumvirana kuko abantu bumva ibiri mu ibari mu mitwe yabo. Ushobora kuba uhagaze hariya umuntu akaba yakudekaritse yagusikaninze yatangiye kwimajina uwo uri we kandi utaranamubwira uwo uri we. Kwimajina uwo uri we bitewe n'ukuntu akubona agatangira kwimajina na story yawe. Uburyo ibyo uvuga ntabwo abyumva rwose we yagiye. Yambaye amarinete coach wacu yatubwiye. Ari kukurebera mu marinete yambaye ntabwo akureba wowe ararebera mu marinete yambaye. Bitewe n'ukuntu akumva ibyo bita perception uko akumva uko agukeka uko yumva uri icyo ni ikintu abanyarwanda abantu b'abanyamerika bakunda kucyita prejuge umuntu akakujije atarumva icyo uvuga icyo kintu so noneho icyo kintu abantu barakigira no kujya dusaba Imana ikadufasha niyo mpamvu babwira gusenga cyane kugira ngo Imana igufashe hari umupadiri wakundaga kumbwira hano kera nkigera inaha yarambwira ngo ndagusengera kugira ngo ibintu uvuze message uvuze abantu bayumve kimuvugo buri wese se ntabwo yumva ariko nyuma naje kumva ibyo umupadiri yambwiraga shobora kuvuga abantu ntibumve ibyo uri kuvuga so urasenga kugira ngo ibyo uvuze abantu babyumve noneho rero ikibazo cyawe iyo utizera abantu ikintu cya mbere ukora iyo uri muri groupe y'abantu utizeye wumva utabwira inkuru yawe kuko umutimanama wacu urakomeye iyo umutimanama niyo mpamvu njya mbabwira ni njyewe iyo umutimanama umbuza ntabyo nkora umutima wanjye mbana nawe buri gihe ntabwo nshaka kubabaza umutima wanjye kuko niho hava bino birwara byose abantu barwara oya ni Umutimanama burya amastress ngo ni nshaka Imana, umutimanama burya ngo ni Imana inagusubiza, niho muganira. Imana ituye muri twe Yesu n'ubwami bw'Imana muri twe so noneho rero iyo ubona inkuru yawe uri kurwana muri wowe udashaka kuyisohora banza umenye impamvu udashaka kuyisohora kuyibwira abantu ko ubanza kubanza gukira mbere yo kuyibwira abantu banza umenye kuvuga inkuru biragukiza kuyisohora biragukiza niba uri gusohora ibintu bikurimo biragukiza ariko niba uri muri gurupe y'abantu udashaka kubwira inkuru yawe banza wanarize muri wowe wibaze kubera iki ntashaka kubwira abantu inkuru yanjye ubundi utega amatwi muri wowe urumva igisubizo noneho rero kuvuga inkuru iyo ubonye abantu utabizeye wibabwira inkuru yawe oya wibabwira shaka indi gurupe y'abantu wizeye aba ari bubwira nubura abantu wizeye ubabuze ikintu uri bukore ni strategy dukunda kwigisha abantu ngiye kuyiguhera ubuntu ariko ubundi turabishyuza baratwishyura nta mikino umuntu aricara agafata ikayi n'ikaramu kandika urayandika inkuru yawe ukayandika ku rupapuro wenyine uri mu nzu yawe ukayandika uri kuyisohora cyangwa se ukayivuga wenyine nta wundi muntu uhari ukayivuga ushobora no kuyirikodinga rikodi ukavuga inkuru yawe yose ukayivuga warira ukarira ukihanagura ukagira gute byose bikakubaho byose bimwe umuntu avuga n'agahinda uri kurira ibimyira bikaza amarira akaza byose ukavuguka ko gahunda hano ni ugusohora ako gahinda kakurimo iyo ubuze abantu wizeye umutima wari kukubuza ntabwo ubizeye cyangwa se ntago ufite ingufu zo guhangana na reaction iri bube ubabwiye inkuru yawe icyo gihe urayandika ibyo bintu nababwiye nize nyirakana umuntu yamemukira nkavuga nti nimubwira ko yamemukiye ararakara kurushaho bizana ibibazo cyane cyane nk'umuntu unakuruta we rwose ashobora no kuzara akanagukubita urakana uzi ko kera wenda ntabwo bikibaho ariko kera mu bakuru bashobora kugukubita ubusa ngo uvuze ibintu badakunze ukagucishamo inshyi ngiye gukubitirwa iki nakwicecekeye nka byandika nakunda kwandika buri gihe mfite agakarine nkandika so icyo gihe urabyandika cyangwa se ukabirikodinga cyangwa se ukabivuga niba utinya kubivugira mu nzu uvuga hari ukuntu bavuga ngo inkuta ngo zigira amatwi ngo zirumva wigira ahantu ku karubanda ku gasozi ahantu nta muntu ukumva ubona nta muntu uhari kavuga byarangira uraruhuka uzabikora urebe uraruhuka
gahunda hano cyangwa ikigambiriwe ni ugusohora ibyo bintu biba bikurimo. Ibyo bintu iyo bikurimo bikaba byinshi bikaba ikirunga, nibyo bituma abantu barwara bagira depression, barwara indwara y'agahinda gakabije, nibyo bituma abantu barwara imitima, harimo n'ibituma abantu barwara kanseri. Zino ndwara zose z'ibyuririzi abantu bakunda kurwara, hypertension, zino ndwara zose abantu bakunda kurwara akenshi nyinshi ziva ku gahinda gakabije. Agahinda gakabije kaza ryari? Iyo uhuye n'umuntu akaguhemukira ukabibika, ugahura n'undi akaguhemukira ukabibika, umutima wacu nta ngufu ufite wo kubika utwo duhinda twose. Niyo mpamvu ijambo ry'Imana rivuga ngo rejoice, Paul mutagatifu ngo rejoice, ishime, nezerwa, ongera kandi unezerwa, ongera kandi wishime, ushimire Imana ko wabyutse. Ushime, wishimire kuri wowe, kuko iyo turi mu byishimo nibwo dukreye, iyo turi mu byishimo tuba turi connecte n'Imana yacu, twishimira ko yaturemye. Ariko iyo tugiye mu gahinda, ni mu by'ukuri tuba tubwira Imana ngo ubusibi ni ibiki uri kudukorera, tuba turi kwitotombera Imana. Nubwo umuntu atabivuga gutya uvertoma ko ari kwitotombera Imana, ariko ubundi mu by'ukuri ni iyo nzira tuba tujyamo. Kuko iyo ukomeje muri iyo nzira y'agahinda gakabije, ukora iki? Ufata ibyemezo bikugiraho ingaruka. Mu by'ukuri ntabwo uba uri kwikorera neza, uba uri kwiyimukira. So noneho rero, iyo uri mu bantu wumva bashobora kugutera ibibazo, uvuze inkuru yawe uyivuga wenyine, iyo wabuze n'umuntu n'umwe uyibwira, uyivuga wenyine ukayandika, bajya ku gasozi. Niba utinya kuyivuga mu nzu uti batanyumva, ukigira ku gasozi ahantu ukitarura, ukivugira, bikagusohokamo. Kavuga, uzabikora urebe, uhita uruhuka, umva uruhutse, ubundi ugakomeza ubuzima. Nuko umuntu abigenza. Nkiri muri high school, ngiye kuvuga inkuru y'ibyambayeho muri Jenoside byamfashe imyaka 10. Naranze kubivuga. Niga muri high school. Abana twiganaga, ndamwibuka rwose Vestine, yigeze kunsangaho nari nicaye, arambwira no, no, nari nagiye muri groupe yabo, bakunda guhura bakavuga ukuntu barokotse Jenoside. Noneho rimwe arambwira ngo ariko Claudine, kuki utajya uvuga ukuntu warokotse Jenoside kandi ko tubizi ko uri umucika ku icumu? Ko nagendaga nkicara nkiyumvira, bavuga ubuhamya bwabo nkicara nkiyumvira, bakavuga ati turarangije dusohoke, tugasohoka tukagenda. Noneho rero rimwe uwo mukobwa arambaza, kuki utajya utubwira ubuhamya bwawe ariko tubizi ko wacitse ku icumu? Vestina ndamureba ndamubwira nti ndaseka, ndamubwira nti we ibintu naciyemo birababaje biteye agahinda. Ngende hano naje hano kwiga, naje kwiga nindamuka nibe ko nari niyizi, nindamuka nibeshye nkababwira ubuhamya bwanjye, nibuze igihe gito bizamfata, n'ibyumweru bibiri ntaza ku ishuri, nzarira, nzarwara, nzamara ibyumweru bibiri ntaza ku ishuri, ko nzahita ngira turoma. Icyo gihe nari naramenya mekanizime zo kubivuga bitakwangije. Najya kuvuga ni na byantwaye igihe, najya kuvuga imaje y'ibintu nabonye bigahita biza, ngatangira kurira. Mbwira uwo mukobwa nino, njye ntabwo nshobora kuzababwira ubuhamya bwanjye, niba mudashaka ko nzagaruka hano nta kibazo, mwambwira sinzagaruka, nta kibazo rwose. Ariko kugira ngo njye nzahagarare imbere hariya mbabwire ngo ubuhamya, oya oya oya, ntabwo bishoboka, kuko nzahita, babyita breakdown, nzahita ndira, bizahita bishwanyagurika, ukuntu nari maze iminsi nisuganya nkomeye, bizahita bishwanyagurika byose. Noneho rero ikizakurikiraho ntabwo nzabasha kwiga, kandi ndi hano kwiga, ntabwo ndi hano gutanga ubuhamya bwanjye, ndi hano kwiga, naje kwiga, ngomba kwiga gushyira ingufu mu kwiga. Nimvuga ubuhamya bwanjye bizantwara nibuze ibyumweru bibiri ndyamye, nzahita ngira turoma ndware. Uriyumva umubiri wiyumva ukuntu umeze? Najyaga gusenga nkumva ijambo ry'Imana, nkajya gukina basket kugira ngo bimfashe gukomera. Nibyo nashyizemo ingufu, gusenga, kumva ijambo ry'Imana, guhura n'abantu tuganira ibiganiro bishimishije byo guseka, n'abantu najyaga kumwe nabo kavuga ibintu negatifu ntabwo nasubiragayo, narabakwepaga.
ubutanago nasubiragayo oya kubera ko nari narashwanyaguritse cyane mfite ibikomere byinshi narashwanya gushwanyagura kuzi nari narashwanya ari udupiyesi mu ugenda ukusanya ukusanya ufata akamushyiraho wongera akamushyiraho oya so nkavuga rero ni nibeshye kakantu k'agatafari gato nashyizeho akagira ugahungabanya kakavaho byose birashwanyagurika namubwira nta kibazo ntabwo mudashaka ko nza ntacyo sinzi ntabwo nzaza ntabwo nzagaruka kumva ubuhamya bwanyu nta kibazo kandi nta nubwo nzakurakarira nta kibazo arambwira ngo nubwo nta kibazo ngo ujye uza wicare wumve nurakoze kuko yabwira ngo ntuzagaruke ntabwo nari gusubira nta nubwo kandi nari kubigiraho ikibazo ntabwo nari kubigiraho ikibazo irambwiye ngo nta kibazo ugize wumve ubu ngubu njya mucokoza kuri Facebook ni inshuti yanjye ngo umubwire ubuhamya bwanjye ntabashije kumubwira kuko ubu narakomeye narakomeye nabivuga nta kibazo so uriyumva muri wowe aho kugira ngo uvuge ibintu bikugiraho ingaruka muri wowe kuko uri kubyumva uratuza ukabanza ukiyubaka muri wowe si twize ko turi kuri four dimensions emotional mental spirit and icya gatatu ni iki energy icya kane mental physical Físico, mental spirit espírito físico, emotional physical abanza mental imyumvire yacu mu mutwe hakaza emotion amarangamutima akaza spirit umwuka muri twebwe none ibyo bitatu nibyo bya affecta physical kujya ku ishuri kwiga ni physical ngomba kubyuka nkajya ku ishuri ni physical nkakora exercice ni physical ariko kugira ngo mbyuke mu buriri njye ku ishuri haba habanje mental haba habanje emotion haba habanje kumva ko ngomba kujya ku ishuri habanje kuzamo icyo kintu cyo kubikunda kumva akamaro kabyo habanje no kuzana ubwo bushake muri jye bwo guhaguruka nkabyuka nkajya kwiga ko toroma ni ikintu gikomeye ko nigeze toroma yigeze kunyirukanisha hano ku kazi hano muri Amerika 2006 2007 hari ahantu nakoraga kandi abantu bari bampaye akazi ni abantu bazi ibibazo twaciyemo mu Rwanda ndetse bakundaga no kuba bari i Kigali hakuna sinzi ari ukuntu wibeshya gato ugakora ka ereri tujya muri toroma so niba naribeshye ko kuba ndi muri Amerika bitari bunyangize cyane simfate precaution ko mu Rwanda hari precaution hari ingamba nafataga zamfashaga kudahambuka ngo nirukanke mu muhanda hano rero sinzi ukuntu byandenzeho sinabikora nahise ndwara njya mu buriri akazi ndasiba baranyiru agisi ibyana barakwiru wayangiriye agapfubyo aya wasibye twashyize undi so ibintu trauma ihamuka ibintu bigukomeretsa ni ikintu gikomeye cyane kuko bishobora gutuma gahunda zose wari ufite zikunanira so dusoza rero sinzi niba hari feedback mushaka gushyiraho Frodoardi ndabona uri gusoma ushaka kuvuga ijambo ni ryawe hanyuma tujye kwa Dariane ubundi dusoze ikiganiro cyacu Yego, murakoze. Nibyo, njye ndashaka kubivugira kuri kino kintu usorejeho inama ndetse irimo no kwanzura ikiganiro. Ni byiza gutanga ubuhamya kuko bufasha abantu benshi, ariko wowe butanga manza umenye koko niba imbaraga zawe z'umubiri cyangwa se warirebyemo imbaraga zishobora kuba zakwemera gutanga ubuhamya koko. Kuko nanone igihe uri gutanga ubuhamya ushobora kuba utari wamenya ko izo mbaraga wazigize ukaba wikubise hasi cyangwa ugatangira ukarira icyo gihe ugize faiblesse. Rero mu gihe uri kubona utari wagira imbaraga zo mu mutima kwiremamo izo mbaraga ubyihore kugira ngo bitaza kukwangiriza cyangwa se bikagusubiza inyuma kurushaho ndetse na bya bintu urushaho kugera bikaba bitakunda. Murakoze. ya kuko amarangamutima yawe bya bindi twize turi four dimensions imyumvire amarangamutima mental emotion spirit and physical so inkuru yawe uyivuze abantu bakayikoresha bakwataka kereka inkuru yawe ushobora kuvuga inkuru yawe akagira ibyo uvuga n'ibyo utavuga bitewe n'uburyo uri kumva umeze hari n'igihe ushobora gushaka abantu babiri cyangwa batatu akaba ari bubwire inkuru yawe
nubwo se ko nabivugaga ku ishuri ariko hari abantu twacanye muri ibyo bibazo iyo twahuraga twarabiganiragaho kuko tubiziranyeho twabibayemo Hari n'indi metode abantu bakoresha ako gahinda aho twaragasangiraga hari n'indi metode abantu bakoresha ku buryo ibintu udashobora kuba wabivuga mu ruhame rw'abantu benshi, ariko ukabituma abantu bakabivuga mu buryo bwawe. Wowe aho uri urabifiringa ukumva ari na byiza, kuko ibyo bari kuvuga biba ari ibyawe. Abantu bari kuvugira muri Bibiliya kuko udafite izo mbaraga bakabikuvugira nkawe, icyo gihe nabyo hari igihe bifasha, nawe ubwo bigenda bikomora gahoro gahoro, kuko wenda ibintu byawe byatangiye kuza kujya hanze, bikagenda bigufasha. Urugero, hano mu Rwanda hari abahanzi usanga baririmba indirimbo bagakoresha amagambo ariko yaranditswe n'abandi bantu bakabishura. Ubwo rero nawe ushobora kubona utabishoboye, ukavuga ati ntabwo nshobora kuba navugira mu bantu benshi, imbaraga ntabwo zari zaza, ariko ubuhamya bwanjye ngende kuri sitasiyo irimo burakenewe cyangwa se bwafasha bano bantu, ukaba watuma nk'umuntu umwe cyangwa babiri muri ba bandi wizeye akagenda akabutambutsa, bukagira umumaro muri cyagiye gikenewe, noneho nyuma nawe ukazagenda ugira imbaraga, ukaba wazagira igihe ukazabwivugira. Ibyo nibyo urakoze cyane ako kantu kukavuga uhise unyibutsa nibyo iyo uhaye ubuhamya abandi bantu bakabukuvugira cyangwa se uko ukuntu bivuze abahanzi bakaririmba indirimbo ukumva aravuga ibintu byawe hari indirimbo njya numva ngavuga nari gusubiza umuntu twari turi kumwe kandi nareba ngasanga nta nubwo nzi ahubwo ubuhamya bwanjye se yabukuye ko yaburirimbye mu ndirimbo ni ubuhamya bwawe ni Imana ni ikikwereka ko ibibazo ducamo hari n'abandi babicamo na gahitwe twenyine hari abandi baba barabiciyemo none Kuko bagatera imbere bakabiririmba. urebye nk'indirimbo bakunda kwifashisha mu gihe cyo kwibuka, utanze nk'urwo rugero ni ubuhamya. Urabona ko hari abantu banaziririmba batari bavutse na nyuma ya Jenoside, cyangwa se wenda urabona ko bavuga ubuhamya ibintu by'igihugu cyose, ukavuga Nyaruguru na Huye na Yehozi, aragenda agasura ba bantu bagiye barokokera aho hantu bakamubwira amateka y'ukuntu byagenze, noneho we akabishyira mu nyandiko akazabikoramo indirimbo, ariko ivuye kuri ba bantu bamuhaye bwa buhamya bw'ako gace. Urumva rero ba bantu bamuhaye bwa buhamya, iyo bari kumva indirimbo muri cya gihe cy'icyunamo cyangwa se cyo kwibuka, birabafasha cyane bikabaremamo imbaraga, kugeza ubwo nabo bagenda batinyuka bakazabyivugira mu ruhame cyangwa se mu gihe cyo kwibuka runaka. That's beautiful. Iyo ngingo utanze ni nziza ndayikunze cyane. That's beautiful. Ni byiza. Urakoze kuyiduha. Ya, ni byo. Kuko ubuhamya baragiye bukusanya noneho akabuvuga biragushimisha, birakomora, biragufasha iyo wumva ko ubuhamya bwawe umuntu ari kubuvuga neza, ari kuburirimba mu ndirimbo buvuga neza. Ni byiza. Hanyuma noneho utumye ngira akandi kantu ntekereza wo kubwira Dariane wenda twanzura ubuhamya bwawe mu bintu byagiye bimfasha hano muri Amerika byatumye ngira kuraje yo gutanga ubuhamya ni ukumva ko ubuhamya bwanjye hari abantu buri bufashe iyo natangaga ubuhamya nk'umwana akaza akambwira ati wakoze gutanga ubuhamya bwawe ariko jye ntabwo ndi imfubyi ariko jye naciye muri ibi naciye muri ibi naciye muri ibi ubuhamya bwawe bwamfashije nahitaga mvuga nti wow ubuhamya bwanjye burakomeye bufasha abantu nkagira kuraje yo kongera kubutanga iyo butanze niyo mpamvu nkunda kubabwira mutanga feedback iyo utanze ubuhamya ukabona umuntu bwafashije biguha kuraje yo kongera kubutanga kuko mu kiremwamuntu ukuntu Imana yaturemye dukunda gufasha nubwo hari igihe abantu babigiriramo ibibazo ariko kamere muntu ikunda gufasha ni natural roma gufasha undi muntu iyo ubonye ko ubuhamya bwawe bwafashije umuntu ugira kuraje yo kongera kubutanga so ushobora kwishyiramo iyo gahunda yo kuba ngiye gutanga ubuhamya bwanjye kuko hari umuntu buri bufashe ibyo nabyo biguha imbaraga zo kubutanga noneho ugatanga ubuhamya witaye swat witaye ku kiri buvemo cyangwa witaye kuri ba bantu uri bufashe biradufasha gutanga ubuhamya uzi ko buri bufashe undi muntu so Dariane rero nawe anzura twumve icyo ushaka kubivugaho muri conclusion dusoza Murakoze cyane. nakoze namwe Namwumvise ku byo ingero aduhaye no kuri sitrategi zigiye zitandukanye atubwiye umuntu yakoresha, ndangana n'abakurikiye ikiganiro bazanabifatira ku buntu wa mugani.
ahubwo baboneye. Aha rero ikintu njye nakanzura ni byo koko umuntu aba afite umutimanama, hari n'impamvu ituma adashaka kubivuga cyangwa atinya kuvuga bwa buhamya bwe. Rero iyo mpamvu nk'umuntu ku giti cye aba agomba kuyibanza kuyitinda, akavuga ati impamvu ntari kuvuga ibi ngibi wenda hari icyo ndi gutinya. Icyo ndi gutinya namara kukimenya wenda nibwo nyuma naza nakiyongera mu buryo bw'ububasha, ku buryo nabasha no kuvugana iyo nkuru. Ariko ubanza kumvira umutimanama wawe, kuko hari igihe ushobora kwivuga byaba bibi ukavuga ati kandi narabikeka ko ari uko bizagenda, ugasanga nanone uricujije ahubwo binaguciye no kutazongera no kugira ikindi kimuvuga. Ariko iyo wumviye umutimanama, niba kubuza cyangwa kuvuga ngo uvuge, ubwo nyine ugakurikiza icyo mu nyuma, uko ugenda wisanzura, ugenda umara igihe ibikomeye bishira, no kugenda wisanzura. Rero hari na strategy wagiye utubwira, uko wafata rekodi, uko wabyandika, uko hari n'igihe n'urugero, hari n'igihe umuntu mutabasha kuvugana akamubwira ati binyandikire bisome, kandi nabwo ukizera ko ubimubwiye. Rero no kwandika ugafata rekodi ukagenda ahantu ukabivuga, nk'uko wagiye ubitubwira byose ni ibintu bifasha cyane cyane. Wenda dukuyemo nyine ubwo buhamya, dukuyemo izo ngero n'izo strategy turazitahanye, ndetse kandi murakoze cyane. Murakoze cyane, Uwiteka abahe umugisha. Nibyo, niyo mpamvu twandika ibitabo. Kwandika inkuru yawe birafasha, biragufasha wowe ubwawe for healing, bigafasha n'abandi bazisoma cyangwa se bazumva, kugira ngo bumve ko nabo bibaha izo mbaraga, bahura n'ibibazo bakumva ko bashobora kubivamo. Uwiteka Mana nziza, urakoze kuduha uyu mwanya tuganiriye ku byerekeranye n'inkuru zacu n'akamaro ko kuvuga inkuru. Dusabye kugira ngo umwuka wawe wafashe buri muntu wese uri bwumve kino kiganiro, kugira ngo nawe yishakemo imbaraga zo kuvuga inkuru ye cyangwa inkuru ze, kugira ngo bimufashe kwiteza imbere ndetse no gufasha abandi. Kuko ijambo ryawe ritubwira ngo nta bipfa kutubaho, ibintu byose bitubayeho uba ubifitiye umugambi, kandi iyo tukwemereye udufasha kubyaza umusaruro bitubayeho, byaba ibyiza cyangwa ibibi. Izina ryawe rihabwa icyubahiro, nta yindi Mana yabayeho, nta n'izigera ibaho. Ni wowe nyiri ubutagatifu wa Isirayeli, umwami ruhanga gihanga cyahanze u Rwanda, byiringiro byacu, mizero yacu. Izina ryawe rihabwa icyubahiro, urakoze igitare gikomeye. Ni mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristu sabye nshima kandi niringiye, amen. Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, amen. Uwiteka abahe umugisha, murakoze, bye bye. Naho ubutaha turi kumwe, naharenze weekend nziza. Kazi kari akarimo bavuga ngo weekend, weekend mama, weekend nziza. Baracyagashyiraho kuri Radio Rwanda, Radio Rwanda yaravugura ibintu byose byarahiye. Ako kazi ntabwo mukazi se? Weekend, weekend mama, weekend nziza. Ni karanyuze, karanyuze. Anga muri kuvuga muti ibi ni ibiki ari kuvuga kuri n'abantu batakumbuye. Bye, mugira weekend nziza. Bye. Bye. Bye.